nibo bazicara ku nyanja y'ibirahure baririmba indirimbo y'umwana w'intama batamwihereye ku kuremwa kw'isi nibo amarembo ijuru azikingurira Yesu abaha ikaze ati nimuze muratsinze amen cya gitonyanga cy'amaraso nikimanukira ubugingo bwanjye urukundo rw'umuziranenge rutembe mu mubiri wose Maranatha umwami Yesu naze Yesu naze Maranatha Ziatuje Ziatuje Pomarira oya uzabimbaze nambaye frari kabisa ndi umunyeshuri ndimo kwifuza iby'umuntu ufite akazi n'ibiki byose sibyo nkagerageza kubibona mu nzira nyine z'ubusamo tanyuze mu nzira z'ukuri nyine birabire n'ubu zabikora ariko noneho kuko nta kindi kizaba igihugu itorero umuryango nta cyerekezo cyaba gihari Imana ikomeze ibafashe bakore umurimo w'Imana mw'isi ndetse no mw'ijuru nawanye nawe urahebuje mwami tugushize hejuru bamama muraho Uwiteka bahire cyane ababyeyi benshi bakora ibishoboka kurera abana babo mu nzira zikwiriye murabo kubahwa ikintu cy'agaciro ufite uragifuhira kandi burya umwana n'ishusho y'umubyeyi ibihe byiza amahoro y'Imana abane namwe mu duteze amatwi muri hirya no hino mu gihugu amajyepfo amajyaruguru iburasirazuba n'iburengera bwaryo umujyi wa Kigali tubabwiye ngo amahoro y'Imana nabane namwe muri kumwe na Google kuri mikoro nk'uko bisanzwe ijwi ntago rimeze neza muraza kubyihanganira kubera ikibazo cy'uburwayi ariko kandi nta kundi akazi tugomba kubatumika no mu gihe kidasanzwe hari ibintu bibiri Imana yateguriye abantu igihe cyo kwishima n'igihe cyo kubabara igihe cyo guseka n'igihe cyo kurira abari guseka twifatanye n'abaseka ariko kandi mwite kubababaye naho mwumve ko icyo gihe cyo guseka tubasabira ngo bagisohokemo igihe kibababaye namwe n'umukobwa ntabwo mbizi niba babaye cyangwa niba yishimye araza kutubwira uri nzazwe muzi yo gutwenga cyane ariko niko nayikarumye muraho neza twaherukanaga n'umwaka ushize cyangwa umwaka se urimo niba nyuma kwezi niba turi ukwezi n'amezi ni ukwezi tu kugeramo indirimbo yawe yishize hanze mu kwa kangahe harya nyibutse ko yaba nta kigenda oya ariko ni amezi abiri ashize indirimbo yishize hanze nta kibazo oya indirimbo iri hanze aya indirimbo yitwa ngo iki igitonyanga igitonyanga yibutse gatoya utiririmbireho gatoya byari bisa n'ibikomeye umuntu yahindanijwe n'icyaha maze yisaritanga aramanuka apfurupfu rubi kugira ngo njye nawe tubeho tubaba kandi tabishuru kubw'uwo mwami cya gitonyanga cy'amaraso nikimanukira ubugingo bwanjye
urukundo rw'umuziranenge rutembe mu mubiri wose nanjye nkora ibinezeza umwami wanjye. Maranatha. Umwami Yesu naze. Yesu naze. Maranatha. Sia toujours. Pre. Sia toujours. Oya. Kekari utabizi. Uzambaze nambaye frari kwanza. Genda yambaye. Oya, nayo wambaye. Kigaragara nabyuzi. Ntabwo nabiyoberwa ndabizi cyane. Baravuga ngo uzabimbaze nambaye frari kabisa. Nibyo. Abimenye kabisa nibyo. Uwase Serine uri umukandida w'ijuru cyane pe. Cyane. N'ijuru tu. Uragana? N'ijuru. Inzira ijyayo ni iyi ndangira. No kwizera. Kwizera Imana. Birahagije. Kwizera Imana. Kizera igitambo cya Yesu Kristo kari cyo kidukiza ibyaha. Ugakora imirimo myiza. Urumva bihagije ko tuva kwizera ko ari inzira izatugeza mu ijuru. Iyo wizeye Imana gushoboza no gutsinda iby'isi bikazatuma ugera mu ijuru. Nukuri. Wese igitonyanga washatse kuva ni iki? Igitonyanga cy'amaraso ya Yesu. Yesu ngo yabize ibyuya bivanze amaraso. Bivuze ku gitonyanga gusa. Nyine cya gitonyanga cy'amaraso. Ya. Ikimanukira ubugingo bwanjye. Mana yanjye nukuri. Nikimara kumanukira sasa rero kikugezeho. Tuvimuzi none twirekora. Twinjiye muri domaine yawe mu gakiza. Nukuri. Tuganira tubanezerewe mu izina ryande rya Yesu. Amen. Gitonyanga cy'amaraso kimanukira ubugingo bwanjye. Kiza umubiri wose pe n'umutima maze nanjye nkora ibinezeza Imana. Isundi seri none twinjiye mu buryo bwo gukizwa ku bugingo bw'umuntu imbere n'inyuma. Nibiye bintu umuntu akora uzi bitanezeza Imana. Umwari w'umukobwa mungana ni nk'ibihuzi bakora bitanezeza Imana. Ni byinshi ibintu nawe ibintu ikintu ubundi ntabwo bazi amategeko 10. Hari benshi batayazi batarasoma na Bibiliya. Abo bantu rero nahanjye weho n'undi muntu wese urimo kutwumva agakora uruhare kubagezaho ubwo butumwa bwiza. Bakagira uruhare rwo kubagezaho ubutumwa bwiza. Nanjye ndabikora nkaririmba. Nenkwaje mbese ibintu nka bitatu umuntu akora ntibinezeza Imana ni nk'ibihe? Kwica, gusambana, ni byinshi ariko ni byinshi. Ni byinshi. Tutanyuze ku ruhande no kutubaha ababyeyi. Tutanyuze ku ruhande hari ibintu bibiri bimaze kubata abantu wenda ubwicanye twe tuburetse urubyiruko bagenzi bacu tungana bagenzi bawe mungana b'abakobwa umaze gusanga ikintu cyo kubeshya ababyeyi n'ubusambanyi bimaze kubabata cyane muri kategori zose. Ubona biterwa n'iki? Ikibazo mbabona nuko ntabwo banyuzwe n'iby'Imana bakorera cyangwa se n'ibyo bari byo, sibyo? Urasanga niba ndaho ngaho wenda se ndi umunyeshuri ndimo kwifuza iby'umuntu ufite akazi n'ibiki byose, sibyo? Nkagerageza kubibona mu nzira nyine z'ubusamo. Tanyuze mu nzira z'ukuri nyine bira bintu ntabwo ari sawa. None usibye no kuvuga ngo urubyiruko
n'abantu bakuru ugasanga niba umupapa umwenda w'umupapa n'umundi nk'abapapa barimo gushuka abana batoya ntabwo anyuzwe wenda afite basisha afite n'umugore biriya bintu ntabwo ari sawa kabisa ntabwo anyuzwe n'umugore wiwe mwiza Imana yamuhaye ugasanga arimo kwangiza n'abandi batoya biriya bintu ntabwo ari sawa kabisa no gusenga ubona ko aribyo bisigaye byeze muri iki gihe cya none abapapa bari gushuka abana batoya mu ngana cyane kandi nibo bagakwiye kubagira inama niba se umuntu mukuru ari ukwiye kuyobora umwana inzira akwiye kunyuramo akaba ari uri kumunyuza mu nzira idakwiriye biriya bintu ntabwo ari sawa kabisa ni ukuri ni ukuri no gusenga cyane kuko n'ubundi igihugu itorero umuryango nta cyerekezo cyaba gihari bikomeje gutyo urasaba ko umupapa umeze gutyo mucutse umume ikintu namusaba nareba umwana wese nk'umwana yibyariye urabyumva kandi atekereze ku gihugu avuga ati ese ko uyu mwana mubujije ubuzima bwe bwa none ejo ho bizaba bimeze ute ko twebwe wenda bakuze turi no gusaza mbese nta gihe kirekire bafite ku isi atekereza ahazaza kandi abana biwe nabo nibise afata umwana wese nk'aho ari umwana wiwe nk'uko nk'ikintu atakorera umwana wiwe yibyariye ariko abikorera n'abandi muri rusange sibyo cyane hari umuntu mperutse kuganira nawe abantu mwumva urusaku turi kuri ERK ya Rubavu ni hafi n'ikigo cy'indege kigoma n'indege zirimo ziri kuguruka ubwo nuko nyine ariko hano kuri ERK mira amashami angahe tugira finance accounting law computer science baba bazi ko uri umuririmbyi uririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza ntabwo babiyoberwa baba badushigikiye nyine abayobozi n'abanyeshuri tuba turi hafi cyane baratwumva nta kuntu baba batabizi nyine barabizi cyane ubu twinjiye mu kigo babimenya ko twababaza bamenya ko Serine ari umuririmbyi cyane hari igihe mwagiye igitaramo hano mu kigo ukaba warimbira abanyeshuri bagenzi bawe ndabikora cyangwa se wenda habaga ni nk'akantu gatoya wenda kavuga ati Serine basi waririmbiye abantu nkabafasha tugashimira Imana twigarukire ku ngingo twari tugezeho yabamucutse umume dore ko ngo bamaze kugwira hirya no hino mu rubyiruko hari umuntu duheretse ko turi kuganira arambwira ati njye ndeba mu rubyiruko tugendana ngashaka ko nagira umugore nkamubura ese ibyo byagakwiriye mu bakobwa 10 ko umuntu yashakamo umuntu w'imico myiza akamubura oya ntabwo byashoboka ashobora kuba umwe mu gihumbi ari karimo sibyo niba arimo kumva ko nta muntu yabona ubwo nawe agenda ahantu nyine badahari sibyo niba se wenda amenyereye wenda nko kugenda nk'ahantu hose ariko ntabwo byabura ntabwo haburamo abantu beza ubundi uwo muntu naba ameze nkawe kuko ngongere kugendana nawe ndakubwira ubu none ariko barahari kabisa umukobwa w'ibwamara cyahari umusore w'ibwamara cyahari barahari ni ukuri kandi utegereje umusore w'ibwami birumvikana hari n'umusore w'ibwami utegereje umukobwa wo mu rukari ibyo bintu ari kumbwira ibyo bintu siravuga ibyo ari kuvuga nibyo bambwiye nibyo birashoboka ko umwana w'Imana umukristo umuntu muri mu kiro kimwe yateshwa akayoba byashoboka nyine Satani se ntabwo ari we nabyo se umuntu agerageza gukora icyiza ariko rimwe na rimwe bikanga ariko ni ukwiragiza Imana mu bintu byose
nujya kuva mu rugo Imana ndinde uyu munsi ndinde imitego yose ya satani gendane nanjye. Agatoseri wambaye neza wenda baze kukwerekana sinabihereyeho sinabura kukuba kwambaye nk'abakristo. Mwakoze. Kuki wahisemo gukora muzika y'imbaza Imana? Tuzi abaririmbyi benshi bakuriye muri Adventiste benshi cyane. Barimo ba Knowless, ba King James n'abandi, ariko bikageraho bakabivamo bakajya muri sekiro. Mu ndirimbo zisanzwe. Kuki wahisemo gukora muzika y'imbaza Imana? Nuko ari byo nakuriyemo ndabikunda. Gukorera Imana ni ibintu byiza sibyo? Ni n'amahirwe cyane n'amahirwe. Serivi muziwire ku ruvuge. Ndimo kuvuga ni ukuri pe kuvuga. Ni amahirwe cyane. Rero kuba wenda ngo Knowless, King James nyine wenda baramaje kuririmba ngo gospel, wasanga ariko bapanze gahunda yabo ntabwo nabimenya. Wasanga ariko babiteguye. Ubwo nibo babimenya nokuri. Se nihe gahunda ufite? Ntago uyu munsi wa none uyirimo muzika, ejo twagusanga wavuye mu iyobokamana winjira muri sekira. Nyine ibintu byose no kugira intego ihamye sibyo? Niba mvuze ngo wenda ndavuye ahangaha wenda ngiye he ahantu runaka ngiye, singereyo ngo wenda ngo nukubera ngo mbonye ngo ibiki ngo ahangaha ngo bimeze gute ngo ndagiye. Niba ari intego ihamye niyo ngiyo. Kugira iyo ufite n'intego ihamye bigufasha kugera aho ugiye, kuko ibindi byo ku ruhande ntabwo bibireba ahubwo bureba imbere. Ese muzika uyikora bya kinyamwuga nko kwishimisha cyangwa uyikora nk'ibintu utegerejemo inyungu? Bikora nko gukorera Imana kuko nawe nabikunda, nta zindi nyungu nyine usibye ubugingo buhoraho. Henda n'ibindi ku ruhande ntabwo byaburaho wenda byashoboka, ariko cyane cyane kiri imbere mu gukorera Imana. Amafaranga ushora muri muzika ubona uzagaruza ute? Ibyo kugaruza se ntayo ntakaza. Ni famiye yanjye baba bikora. Nta kintu nakaza ngewe ntacyo. Muzika ikenera management. Uzakomeza gukorana na famiye yawe cyangwa uzakina management? Ubu ngubu n'amasomo birumvikana, ntabwo ninjira mu muziki cyane cyane bya buri munsi. Ncamo n'igihe management sibwo nikenera nzabamenyesha. Uracyabikora nko gushimisha Imana no gushimisha no kwishima igihe cyose tu no gukorera Imana. No gukorera Imana Google. Wambwiye umudive w'umuhanzi uzi ukomeye cyane mu gihugu? Kari benshira. Yamo babiri gusa nkubwire batatu byose. Hariho witwa Vumiriya afite Imana. Kaza n'undi witwa Mirikamugisha. Na Sara cyangwa Kamugisha nibo nzi. Uza amafaranga bageze ko batumira kuza mu giterane. Sibwo ibyo ntabyo nzi kabisa. Urabizi ko bagendera for free? Ntabyo nzi. Cyo nzi baririmba neza. Kandi nabo bagiye barishurwa. Indirimbo yawe bahagaze ku mafaranga menshi cyane kwa ngere hanze. Yego. Hari ikibazo se? Kandi bafashe imitima y'abantu benshi. Amen. Mana ibintu byiza we. Ariko bikeneye amafaranga kugira ngo babikore neza. Niko bimeze. Urabona ko ukeneye amafaranga na management kwanga ibintu ukora ubikore neza kurutaho. Yego nyine gusa bifite igihe cyacyo. Bifite igihe cyacyo. Umva igihe cyacyo kizagera mu mwaka? Nyine ubu ngubu ndi kubikora. Ubundi ishuri nirirangira. Zabikora neza cyane. N'ubu zabikora ariko noneho kuko nta kindi kintu kizaba. Mu rugo barabizi ko uri umuhanzi? Barabizi cyane. Papa na mama babifata bati babwiye ngo ndi umuhanzi? Cyane cyane ko ari ugukorera Imana babyumva neza cyane bakanshigikira.
nawe ni abakozi b'Imana bombi. Bashima Imana. Ubu se muri famiye yawe haba harimo undi muntu w'umuhanzi uretse wowe gusa, wenda wavuyemo ukaba uri umuhanzi, muri famiye yawe haba harimo undi muntu wenda ukuraho inganzo? Umuhanzi? Oya, bose bararirimba. Ndakeka hafi ya bose. Bose abahanzi bari mu makorari? Mu makorari. Ni wavuyemo umuhanzi? Yego. Yego. Nukuri. Babifata baterera iyo ugeze nko muri famiye ukavuga uti nashize hanze akagoma, mukangereze ku isoko namwe mukumve kabafashe. Barishima, babanza kubyumva kwanza. Ni sawa. Niye feedback warotse kumwe mu bantu muvukana igihe washaraga hanze igitonyanga? Ni byinshi cyane nk'ibitekerezo, kandi nibyo mba nkeneye cyane. Komite ya mbere wakiriye mu bantu bo muri famiye, ndavuga bo muvukana, yaba papa cyangwa mama cyangwa abakuru bawe cyangwa barumuna bawe? Umundi baramamagaye kuri telefone. Ndaguhamagaye. Ni bakuru banjye. Na mama na papa bose barabibonye. Hari umukuru wanjye mwe yarabibonye tu, aramamagara big karirimbo mwana yacu. Gushana nziza nayikunze. Nyine nanjye numva ndishimye tu, nziza cyane. Nawe ni umudive? Iyo twese turabadive. Ari wowe na papa na mama na famiye yose? Twese. Bari ikintu ariko abadive bagira ngo ubu ngubu uronse umugabo utari umudive ntibyavamo. Kubera iki? Kubera iki? Ngo niko biteye to, niko structure y'abadive ngo yubakike, ngo bahita baguca n'ababyeyi bakabagarika. Yego se? Twebwe target kari kuvuga inoza, kuvuga Imana se, ni ukuvuga ubutumwa bwiza ku isi yose. Ibyo bindi, izo condition n'ibiki byose ntabyo mbi. Twebwe tuvugira Imana gusa. Ninde ukwandika indirimbo zawe? Shanda ziyandikira, mfashijwe na Mwuka Wera akafasha koko nkandika. Y'abadive mwemera bitatu butagatifu? Imana, umwana n'Umwuka Wera cyane. Abadive matizwa muhezi? Umwana, oya, nyine nibyo ngibyo n'Umwuka Wera. Ndakwatiza mu izina rya Data twese, n'iby'Umwana n'Umwuka Wera. Amen. Amen. Barabatijwe? Narabatijwe. Mu mwaka? 2013. Ushize imyaka 9. Bari mukuru. Fo. Bari mukuru. Nabatijwe kera. Ni cyo gihe cyakubaye mu buryo bw'umwuka ukumva uravuze uti nanjye uyu munsi numvise nejeje Imana? cyane iyo wenda nk'iyo hari umuntu ukeneye nk'ubufasha runaka, Imana ikamuha ubushobozi nkabikora. Nimba numva tunkoreye Imana, cyangwa se wenda nkari nk'akaririmbo, wenda nk'umuntu akambwira ati ni ukuri urakoze iki, nyine numva ko kamukoze ku mutima, ndavuga ati Imana yanjye ni ukuri urakoze, ubwo bigenze neza. Tutaragana ku musozo, ongera turimbira akarimbo kamwe ko mu gitabo word cya Knowless akiri Imana, cya Kavumira cyangwa Kasara. Okay, kazinkuririmbi. Ndakuririmbira akantu gato kuri kuyavumiriya niya Sara. Reka mere kuya Sara ivuga mwana wanjye ndayikunda. Hagitagana gute tangira ikintu cy'agaciro ufite uragifuhira
kandi burya umwana ni ishusho y'umubyeyi nkundira ngo utongere mbere y'uko utangira kwigisha no gutoza uyu mwana wanjye dore iminsi yose amaze yiberaga mu iteto nawe ahurira n'amasomo y'agahanyu ariko none ubwo atangiye ishuri ry'ubuzima amaso yazahumuka amenya icyiza n'ikibi wasi wenda kwinginza uzamwigishe witonze gutandukanya ibiryoshye ndetse n'ibirura mwigishe kwigirira icyizere agira urukundo n'umurava kuba inshuti y'ubwenge bizamubera inzira yo gutsinda ndetse no kuramba amena ngiye kurira oya indirimbo yaririmbiye bande umwana wiwe n'abandi bana muri rusange yagize ubukwe no umwana wiwe se ngo ikintu cy'agaciro uragifuhira ubu nyine bishatse kuvuga ko umwana wiwe ari uw'agaciro kuri we to uzaba inshuti y'ubwenge niki ngo kuba inshuti y'ubwenge ngo bizamubera inzira yo gutsinda ndetse no kuramba yego nta myaka ijana ibyo bintu se ni ibiki ibyo bintu mwabivanyeho ubundi ni umusazi wabimbye ni umusazi oya gute se yaremye ngo nta myaka ijana nta gikwe iyo ndirimbo warayumvishe nta aniveriseri nta burayidi shawa niba ntabwo uyizi ntigeze kuyibona ariko sinzi ituma ubwo oya wasinzi icyo nyine yahimbye agendereye wasanga kuri we ntabyo yifashishe nyine ntabyo ashaka byo kugira imyaka ijana ugashaka vuba tuyicireho arimba kari karangiye ni aka Sara uramukunda sana gira ikintu ugira Sara ndamukunda cyane komeza akora umurimo w'Imana Imana imwagure byose wumva wifuza kugera ku rwego rwa Sara bose nta kibazo si ugukorera Imana se gahunda ni ugukorera Imana byose nta kibazo ntabwo ari ngombwa ngo gushaka ngo nyine ni gukorera Imana aho bizagera naho ngaho aho ubushobozi bwawe buzagera naho ngaho Imana azaba yaraguhamagaye kose nukuri nawe n'umukobwa w'umukristo muze kwandika hasi muri comment ariko mbibutsa gukora subscribe like na share na comment kandi ibintu bize kurushaho kugenda neza twagenda n'akarimo ka kabiri kavumiriye kavuga ngo utenye nebikira kubera kunzi indirimbo nyinshi ziri kutazishiza baravuga ngo siwe ko kanze nibuke baraharuhiye ariko barihangana mu buzima bugoye babucamo baranesha babanaga n'abanyamahane bahoraga babentereza ariko intego yabo bera yahoraga ari ukonesha nibo bazicara ku nyanja y'ibirahure baririmba indirimbo y'umwana w'intama batamwihereye ko kuremwa kw'isi nibo amarembo y'ijuru azikingurira Yesu abaye ikaze ati nimuze muratsinze amen amanzi nguhembe Ishema Diary
bati umukobwa mwiza urimba neza akwiriye strawberry bakoze uze kuryoherwa nayo. murakoze cyane pe. Isanga mu karere ka Rubavu ubundi ukayimuka ukomeza ukagira itoto n'uburanga waseseri. Yakoze cyane kabisa. Ukongera ukagira uburanga nk'ubwanjye buriya niyo nimwera kugira ngo ngire uruhu rw'inzobe cyane. Biragusa. Biragusa. Yesomye ahita hibuka inzobe. Ushaka kuryoherwa, ushaka gufungura ugasomaho ntacyo bitwaye. N'inkuta nk'agasembuye. Turaza agasembuye. Nta kibazo. Turaza kubisengera. Nanjye ntabwo nk'agasembuye ninywera Ishema Diary. Birumvikana ni nako sawa. Ukaryoherwa ibendera ry'u Rwanda. Nabibonye ni ukuri to. Idarapo y'u Rwanda ugiye kuya neza kureba hafi na Gishwati. Nimwe mu bintu mililitiro 500 500 kugira ngo tuyiguhereze amafaranga 400. Ubundi ukagenda ugacuruza aho washaka gucururiza hari hose mu gihugu. Amadepo ari hose. Bamwe ngo umukobwa rero nkamuhereze nteye gutandukana nawe ataragasoma. Burengeye nikigera we akabikunda araza gusoma niba atanga agasembuye. Ariko umuntu ukora gospel ntiyasoma agasembuye. Tuza kugana ku musozo. Seri niye ntumbero ufite mu ruganda rwa muzika? Nta yindi ni ugukorera Imana ubundi tugategereza ibihembo tugeze mu ijuru. Ni ugukorera Imana cyane. Nicyo usaba iyerka Gisenyi? Iyerka iyerka bakora ibintu nyine byose bishoboka. Baradushigikira nk'abayobozi bakatwegera nyine cyane cyane n'ikintu makundira hari nko kuntu ahantu henshi umuntu agiye nko gusaba serivisi mu bayobozi ngo uzagarukije biriya bintu ntabwo bihaba tu. Niba je ngo ndashaka iki ngiki birangira ako kanya bagukimurire bigende ako kanya nyine bidasabye ngo ejo n'ibiki wenda n'ubumenyi twabana n'indangagaciro byose nyine abayobozi nyine nta kintu bataba badukoreye n'ibyo ngibyo ahubwo bajye bakomeza badusengere. Nicyo nabasaba badusengere banatwunganire nk'abantu bakuru mu bisanzwe n'indangagaciro za Kristo kuko n'ubundi ndabona bazigira. Hari amakorali atatu ngiye kukubwira ari nayo turi busorezeho. Light Family Choir urayizi? Ndayizi. Ambassadors of Christ urayizi? Urugero ntayoze. Yarinye ngo ikirema cyasabiriza mu ibaraza ry'urusengero. Shani ya kera. Ndayibutse. Ndayibutse ni ukuri. Arakoma ko mzi ibintu ni ukuri pe. Twagiye nihe korali ukunda muri zo kwareshatu? Yose siko nyakunda biterwa no bikunda cyane. Mana yaje akarimo kari kuza hafi ko muri ayo makorali Ambassadors na Ambassadors. Solange uramuzi? Sinamukuririmbiye mu kiganiro kindi ntamukuririmbye Solange. Niye comment ya kuri Ambassadors of Christ? Imana komeze ibafashe bakore umurimo w'Imana. Ni ukuri bongera imbaraga n'umuhate n'ubushobozi nyine tunoze kugira bitugereho none se urumva nta kintu biba byasabye. Nibyo akarimo kamwe kawe. Njyewe nziko ndiho kubwawe mwami ni wowe nyinshi byo niti byanjye byose ingingo zanjye zose ni wowe zigenzura nakwituriki mugenga wanjye we ibyo unkorera sinabirondora urakwiriye nukuri ukwikuzo mwisi ndetse no mwijuru nawanye nawe urahebuje mwami tugushize hejuru. Amen. Ndajya utumana agace gato ya Solange ndagufasha. Solange.
oyo Solange yari umwana w'ikinege na nyina ari umupfakazi. Mama Solange akora ibishoboka arera Solange neza. Bamama muraho Uwiteka abahire cyane. Ababyeyi benshi bakora ibishoboka kurera abana babo mu nzira zikwiriye. Murabo kubahwa ababyeyi beza mwe, izo manuro zanyu nziza ntizigasuzugurwe. Amena. Alright, aho muri hirya no hino mu gihugu tubashimire, mwakoze kubana natwe. Twibutse urubyiruko mukingana natwe, mwibuke inzira y'agakiza kuko niyo nzira yonyine izaduhanura kandi kaduhabura, igatuma tutajya mu biyobyabwenge ngo turare mu kabari, turare mu businzi, tunywa amatabi, twishoye mu byangwa n'umuryango n'igihugu, ahubwo tuyoboke inzira y'agakiza kandi bizadufasha kubaka ingo zacu mu gihe kizaza tubeho neza. Hari byinshi cyane twungukiye kuri uyu mukobwa wa Celine, ariko kandi hari n'ikindi kintu yasiga hanuyeho urubyiruko bagenzi bangana bari mu kigero kimwe. Niba hari kiri ku mutima we yababwira, reka tumuhereze umwanya. Murakoze urubyiruko, icyo nababwira bashira Imana imbere, ibintu byose bizagenda neza kandi bigiye kubona nyine gukora ikintu bakiruhiye, apana ibintu bitabiza aka kanya kuko ntabwo biramba. Niba bashaka kuzagera kure cyane, dushira ubuti, apana ngo tubone bimwe biratwangiza by'igihe gitoya, ahubwo dukore kuko dufite amaboko n'imbaraga n'ubwenge, byose turabifite kandi dufite n'Imana izabidushoboza tugere kure cyane. Tuzagira imiryango mizima, igihugu kizima, byose dufashijwemo n'Imana, natwe dushizemo imbaraga. Murakoze. Hari icyo wumva wabwira papa na mama na barumuna bawe na bakuru bawe? Mana yanjye ndabakunda cyane, ndabakunda kandi barakuze kujya banshigikira, bantera imbaraga. Ndabakunda cyane pe, ndabakunda. Hariho n'undi muntu nawe Vumira afite Imana, ndamukunda tu. Ni benshi cyane navuga, inshuti zanjye baba bangiriye inama rimwe na rimwe. Ndabakunda, Imana izabaho umugisha, izabahe n'ijuru. No kuri ndabakunda cyane, kandi bakomeze no gushigikira umuziki muri rusange, bana Celine gusa n'abandi bantu mubafashe kuko mu ndirimbo habamo ubutumwa bwinshi cyane. Hari icyo wumva wabwira umukunzi wawe, boyfriend? Sha Imana imusange muhe umugisha ahantu ari. Waha umugisha. Inshuti zanjye muri rusange mba mbivuze nyine ni inshuti zanjye. Imana ibaha umugisha, ndabakunda cyane. Abanyeshuri bagenzi bawe? Abanyeshuri nabo biga muri class y'abantu bangahe? Hari abantu biga nimugoroba, nabiga ku manywa, nabiga muri weekend, ariko abangiye kubera ko niga ku manywa ni nk'abantu nka 200 ndakeka, 200 sagera. Mwe twigira muri salle nini. Nawe tubifuriza mu bishara amahoro. Ngo Imana ibahe n'ubwenge, n'abayobozi bacu Imana komeze ibahe ubwenge, n'abanyeshuri dukomeze kubagandukira kugira dukomeze dufatanye tuzagere ku ntego yacu. Seri, tukwifurize kwaguka mu buryo bw'umwuka, ubugingo n'umubiri n'iterambere muri byose. Urakoze cyane, mwakoze n'ukuri. Wakoze kuduha ikiganiro cyari cyiza, nifuriza abazakire bakuryoherwa nacyo kandi bagafashwa nacyo. Amahoro Imana akomeze kuba na namwe. Mwari kumwe na Mr. Gugu, tugane kuri Ripia Restaurant udusange hafi na ADPR Muhoza.
urye ugubwe neza, buri kimwe cyose kigende neza. Dusange kuri Susa Garden, udusange ku Rugano Virunga Palace. Twarimutse twimukiye ku muhanda ugana muri Vunga, ni kilometero kimwe uturutse mu mujyi wa Musanze. Ubona ukabona aho uryama naho gusohokera heza, aho wakorera honeymoon, aho maison de passage, buri kimwe cyose uracyasanga kandi ugubwe neza. Dusange muri Goyiko muri gatatu kuri Bosco Design yambika abasore. Dusange muri gatanu kwa Teacher Shop, nawe yambika abakobwa. Umukobwa mwiza ukeneye kwambara nka Serina akaberwa, na dusange kwa Teacher Shop muri Goyiko Musanze muri gatanu. Ukeneye gukoresha ubukwe, duhamagare kuri nimero irimo hasi kugira ngo tuze tugufotorere tugukamere, buri kintu cyose kigende neza. Ni ciao ciao.